Twongere tubasuhuze tubifuriza amahoro n'imigisha y'Imana aho muherereye hose mu bice by'igihugu cyacu cy'u Rwanda bitandukanye, mu mpande enye z'igihugu cyacu. Muri kumwe n'Umuringa w'i Rwanda TV 6 × 3. Muri rusange rero tugiye kureba uburyo Abanyarwanda basigaye bitwara mu kwishakira ubuzima cyangwa se mu gukunda guhabwa cyangwa se mu kubona iby'ubusa. Aha ngaha rero turi ni mu majyaruguru, reka turebe aya mafaranga twataye hasi uburyo biri buze kugenda. Ese biragenda gute? Baraza kuyatoragura se? Uri buyatoragure se ari buyaduhe? Reka turebe umuco w'Abanyarwanda aho usigaye. Ni ayanyu, ntabwo ari ayanyu. Reba cameraman. Nk'uko muri kubibona, murabona ko amafaranga araryoha, araryoha. Urabona ko uyu munyonzi aranze, agatima karanze, aragarutse. Reka turebe niba ari buyatware Aya cyangwa ntabwo se twateze, ari ntabwo buyaduhe. twateze. Tubane mu kiganiro. Garagaza hejuru n'amaso urayaya. Noneho ugenda utambuke imiteme nyine. Byanze bikunze ahangaha turaza kuhava tubonye se umuco w'Abanyarwanda muri rusange, uburyo kera wumvaga wasabiriza cyangwa se wifuza icyo utakoreye. Turaza Bro, ayo kurangiza iki mafaranga. kiganiro tubonye aho Ayo mafaranga bigeze, ngo ni hehe? Ese byaragabanyutse, byariyongereye? N'ayawe. Amafaranga ashobora kuba agiye Wayashizeho kubona se? nyirayo. Tubane. Ko nari nyatoraguye hano mu muhanda bro, ahubwo ahubwo amafaranga yanyu. Amafaranga se arubwo ari ayanyu? Kature nangahe? Aya mubare se ubwo urumva ni ntabwo twayagabana da, ntabwo Umva se, umva bro, ngwino hano, egera hino tukuganizeho gatoya. ntabwo twayagabana. Ayo mafaranga ni ayande? Amafaranga ni ayanyu. Nangahe kandi ko ari menshi? Bro, ahubwo ndagiye ma, ndagiye bro. Umva se, ngwino hano tuvuganeho gatoya. Se bro, ngiye ntoraguye amafaranga. Bite byawe ubundi? Bite? Ni sawa. Amakuru yawe? Ni meza. Bakwita nde? Banyita Benit. Amafaranga ngiye ntoraguye ari amafaranga ni ayanjye rero. Ufite nk'imyaka ingahe se, Beni? Njye mfite imyaka njye ndyakuza 18. Nese ko utubeshya, ayo mafaranga koko ni ayawe? Amafaranga ni ayanjye. Natoraguye. Uriga? Ndiga, ariko nyine no byabyanze kabisa, ni nk'ubu utundi dufaranga ubwo ntubonye ngiye kudukenyereraho. Wajyaga hese? Ningize hano ku muhanda mu gasantere, ariko nyine ubwo ni amahirwe, ahubwo kankomeze. Umva Beni, umva Beni. Kankomeze. Umva Beni, ni ukuvuga ngo ayo mafaranga ni ayacu, sibyo? Ni ayanyu gute se? Nyine wumva ukuntu bimeze. Ese mwe muri banki y'u Rwanda? Ni ukuvuga ngo urumva, twumvikane, nta kibazo, sibyo? Ayo mafaranga nyine twayashyizeho turi kujya turebe mu buzima busanzwe uko abantu nyine iyo batoragwa amafaranga ukuntu bimera, sibyo? Aya ko bro man, amafaranga man, amafaranga ni ayanjye, ntimugakine nayo man. Oya, amafaranga ni ayacu. Yakomeje man. Nese ubu hari umuntu wata amafaranga yatagaguje kuriya? Ese amafaranga sinyatoraga? Ahubwo bro, sawa man, ahubwo Umva, twumvikane Beni, sibyo? Ubwo amafaranga igihe Twumvikane. nangeze ubwo byarangiye man. Umva Beni. Sawa man. Umva Beni. Sawa bro, ahubwo ndagiye man. Umva se, reka twumvikane, amafaranga ni ayacu, sibyo? Twashakaga Wenda kureba sibyo. Umva sabwo ntitwayagabana. Kuyagabana se? Twayagabana ibyo kuyagabana ngo ngende. Oya, nta kibazo, yazane twagabana, sibyo? Twashakaga kureba ese umuntu aramutse ataye amafaranga mu nzira, umuntu yatoraguye nyine bigenda bite, sibyo? Amafaranga yo ni ayacu. Abantu man, amafaranga Nyine yarabuze, man. byihanganire nyine, turaza kuvugana, sibyo? Amafaranga yarabuze man. Witwa nde harya? Witwa Benito? Zamani gusa, ariko abantu kutubabaza man, amafaranga yarabuze man. Umva se, amafaranga ni ayacu, wowe ntugire ikibazo. Nta kundi man. Ahubwo umva se, wikwihuta, sibyo? Dushobora guhura ahantu wenda nkakugura nk'akantu, sibyo? Kubera ko nkubonye. Nta kundi man, ariko gusa mutubabaje. Nese njyewe uranzi? Ntabwo muzi man, ese uretse ko mba nkubona gusa nk'umukameramani uri kuri. Umva nongere ngo usobanure, sibyo? Amafaranga twayashizeho turi kureba muri iki gihe nyine cy'inzara, sibyo? Turi kureba ngo turebe nyine uburyo abantu bayatoragura, sibyo? None nyine turakubonye, amahirwe ufite nyine ni ukutubwira wenda hari igihe ushobora kuba ukoresha nk'imbuga nkoranyambaga, sibyo? Abantu bagusanga ukoresha izihe? Ni ukujya kuri YouTube channel ukandikamo Benton wambona. Kuri Facebook, Instagram. Okay. Unashishikariza abantu gukanda iyi channel, iyi cameraman ubona hano, sibyo? Dukorera channel yitwa Umuringa 666 TV. Umuringa 666. Ubwo ni Umuringa urumva 63 TV, watuyibona neza cyane. Ariko gusa bro ntimugakine n'amafaranga man, ubu nayo nangiye kwishima ngo weekend nyinjiyemo neza. Oya twebwe nta bintu bitugamije, twagira ngo turebe abantu bayatoragura ese bigenda bite, sibyo? Nakundi mana, ariko gusa mutubabaje. Turakubabaje mana, amafaranga yarabuze mana. So nari nyine ubuka nikombe. Ngaho byangane nta kibazo kandi urakoze. Nakundi mana ubuka nikende. Sawa. Ushobora.